Mwaramutse abandi mwiriwe nitwa Nakisa Mwenjayire. Uyu munsi navuze ngo reka dusukume umusingo cyangwa dutere igiparu kugira ngo tugire kuyaza amaraso mu gakeya, kugira ngo inyigisho twiga hano zo kugira ibitekerezo byiza no kugira imyumvire myiza noneho tuzishyiremo n'igiparu no guseka, kugira ngo noneho mu mitima yacu hajyemo urwenya, mu bitekerezo byacu hajyemo urwenya, hajyemo guseka, hajyemo kumwenyura, kugira ngo abafite agahinda abashe kugashira, waba afite intimba kubera impamvu zimwe cyangwa izindi nawe abashe gushira intimba, waba afite irungu nawe abashe kurishira, waba afite imyate ku mutima nawe ibashe kwegerana, nawe ibashe gushira. Rero navuze ngo uko nzagenda mbishobozwa bitewe na mood ndimo, nzambazanira igiparu dusukume umusingo tugire gusekamwo gakeya. Akaba ariyo mpamvu rero nkubwira ngo nimvuga igiparu ngiye nkaba nzi ko ari igiparu kinsekeje, wowe ukabona ntibigusekeje, ujye ugerageza wikira igitemwo gakeya nawe useke kugira ngo ubashe kugera kuri ibyo byiza bituruka ku guseka. Kandi niba nanone udashaka kwikira igita, byibuze ujye ukuramo isomo, kuko nzajya nigisha nshyiramo igiparu cyangwa bikora mu rwego rw'igiparu, ariko nanone ngaragaza isomo kugira ngo umuntu agire ikintu akura mu giparu. Igiparu ngiye kubagezaho ntabatindiye uyu munsi, ndashaka kubasetsa igiparu cy'ibyambayeho mu minsi ishize, mu gihe gito cyane gishize, nyuma yaho mfashe icyemezo cyo kuza kwigishiriza kuri YouTube. Umuntu yumvise imwe muri audios natanze maze aranyandikira mu gikari arambwira ati Nakisa, introduction zawe ziba ari nziza mu masomo, ikinyarwanda ni cyiza, nta nubwo uvanga ikinyarwanda n'izindi ndimi, turi kubikora neza. Ariko Naki ati hari ibintu uvuga bigatera ubute. Ndavuga ibihese? Atuzi ko utazi gukoresha igihekane ngo ubashe kuvuga umuntu neza. Rero ntabwo nari nzi ko ubwo bumenyi bwo kutamenya igihekane ntabwo nari nzi ko ntabizi. Noneho kubera ko nkunda umuntu nyigisha, nkunda umuntu nkosora kugira ngo nanjye nzavemo umukosozi mwiza, nkunda umuntu ngira inama kugira ngo nanjye nzavemo umujyanama mwiza, namuteze amatwi. Nahise mutega amatwi, nahise nishima, ndavuga mbonye ikintu cyiza cyo kwiga ngiye kugereka ku bindi byiza mfite. Noneho rero mu gihe ndi kumutega amatwi ndamubwira none bimeze gute? Ati uvuga umuntu, ntago uvuga umuntu. Bishatse kuvuga ngo ntago nkoresha ingombajwi ta iyo nshaka kuvuga umuntu. Akibivuga nahise nibuka ko hari abantu nabo batazi kuvuga gukoresha icyo gihekane cya nta, nubwo ugasanga aravuze ngo intambara, ashaka kuvuga intambara, cyangwa ugashaka ukumva aravuze ngo intore kandi ashaka kuvuga intore. Navuga ubwo wasanga nanjye arukomeze bana ntabizi. Mpita nirukanka ndamubwira, ndamushimira cyane, ndamubwira urakoze. Mpita nirukanka njya kuri YouTube kugira ngo nanjye numve niba ntazi gukoresha icyo gihekane. Nawe mu gihe ndi kubivuga uze kumva nawe, kugira ngo uze kumenya niba uzi kubikoresha, uzi kuvuga umuntu cyangwa nawe niba wumva umuntu. Ariko ubwo igiparu ntikiraza, nari nkiri mu ntangiriro. Noneho maze kwiyumva kuri YouTube nsanga njyewe iyo mvuga mba nzi ko ndi gukoresha igihekane ariko iyo bisohoka biri ni ukuvuga ngo uko mvuga igihekane iyo nkivuga gisohoka cyavuyemo ta. Ndavuga okay, noneho mbonye icyo kwiga. Niba njyewe mvuga nzi ko mvuga bigasohoka biri biransaba kugoragoza kugira ngo ngere ku rwego rwo kuvuga noneho ikanasohoka muri audio mba ntanze. Igipara ni iki ngiki, kugira ngo nzabashe kugera ku rwego rwo kuvuga ijambo byantwaye amasaha 4 ndi kwiga kuvuga umuntu ngo mbitandukanye no kuvuga umuntu. Byagenze gutera kubera iki byagutwaye igihe kirekire. Iyo umaze kumenya ko ufite ikibazo kandi ukumva ko hari n'umuntu waje kukubwira ko ufite ikibazo, noneho umuntu yakikubwira ko ufite ikibazo wowe utari uzi ko ufite ikibazo, ukajya nawe kwiyumva ukumva ko ufite ikibazo cyangwa ukitega amatwi ukumva ko ufite ikibazo, icyo gihe utumenya ko ufite ikibazo. Iyo ufite ikibazo rero ntabwo ugomba kujya kubwira abantu ikibazo cyawe ufite. Icyo ugomba gukora ni iki? Ubwo ndimo ndanabigishirizamwo. Icyo ugomba gukora ni iki? Ugomba guhita ugenda ukicara ukavuga uti
ko mfite kino kibazo, menye ko mfite kino kibazo, nkora iki noneho kugira ngo ngikemure, ne kuzajya hanze mvuga ikibazo cyanjye, ahubwo noneho nzajye hanze ntanga ubuhamya mbabwira ikibazo nari mfite, icyo nakoze kugira ngo ngisohokemo, noneho mbashe gutanga ibisubizo nk'abantu banjye, sosiyete nyihe ibisubizo aho kugira ngo nyihe ibibazo cyangwa nyishyiremo ibisubizo aho kugira ngo nyishyiremo ibibazo. Ubwo rero nanjye niko byangendekeye, nahise nicara ndagoragoza kugira ngo mbashe kumenya gukoresha igihekane nkora record, noneho bijye binasohoka muri audios. Actually uze kumbwira muri comment niba biri gusohoka noneho wumva ko ndi gukoresha igihekane noneho icyo nakoze niki, natangiye kuvuga umuntu nkumva byose ntibiri gusohoka neza. Noneho ndangije nsanga kugira ngo usohore igihekane ugomba kubivugira mu mazuru. Noneho mvuze ngasanga biri gusohokera mu mazuru, noneho ngasanga ndi gusohora umwuka aho kugira ngo nsohore ingombajwi ta, ngasanga ndi gusohora umwuka. Umuntu, intore, inturo, urumva? Noneho ngasanga ndi gusohora umwuka aho kugira ngo nsohore ingombajwi ta. Byantwaye amasaha ane kugira ngo mbashe kuvuga ngo umuntu, intore, intonganya, intoki, intambara. Urumva kugira ngo wige, kugira ngo uve mu kibazo, kugira ngo ukemure ikibazo, bisaba gukora upracticinga, ubisubiramo, ukabisubiramo kugira ngo ugere ku rwego ushaka kugeraho. Rero icyo nagira ngo mbabwire niki, urumva mu myaka yose nari maze kuva navuga kugera mu byumweru bibiri bishize, nibwo ntago nari nzi yuko ntazi kuvuga igihekane no. Urumva niho nahise menya ko kwiga ntago birangira, kandi ugomba guca bugufi ugatega amatwi umuntu uje kukwigisha, cyane cyane yaje kukwibwira akakubwira ati nukosora hariya biraba byiza kuruta, nukora kuriya biraba byiza kuruta. Rero nguha isomo cyangwa ikintu wakura muri ibimaze kuvuga, nubwo ntabashije guseka neza kuko nagira ngo nanone mbizanemo mu buryo bw'inyigisho, ntabashije guseka neza nkuko nasetse icyo gihe ndi kubipracticing icyo gihe. Nuko icyo nagira nkwereke niki, nukuvuga ngo niba umuntu aje akakubwira ati ukosoye kano byaba byiza kuruta, ugenze gutya byaba byiza kuruta, ukoze gutya byaba byiza kuruta, ntukumve yuko uwo muntu uje kugukosora agusuzwe. Ko naje gusanga abantu bafite ibitekerezo biri hasi cyangwa bigufi, batareba kure, badafite ibitekerezo byagutse. Iyo umukosoye aravuga ngo kanaka yansuzuguye, nanga agasuzuguro, ugasanga ntacyo wize. Kubera iki? Ntushaka kwiga, ntushaka gufungura ibitekerezo byawe ngo bigire bigari, utega amatwi umuntu ukubwiye. Urumva uwo muntu waje kumbwira, bisigaye bituma iyo ngiye kuvuga umuntu ndabitsindagira, ndabyiga kugira ngo ejo nimpura n'abandi bivuga neza nanjye mbivuge neza. Nuko umuntu yiga. Rero nawe icyo nagira nkubwire nuko kuba uri muri Naxa School, kuba waraje muri Naxa School cyangwa kuba wumva audios zo muri Naxa School, suko udafite ubumenyi, suko udafite ubwenge, ahubwo no kugira ngo icyo waba utazi ucyongere kucyo uzi. Kandi kuba nkwigisha suko nkurusha ubwenge, ahubwo nuko hari ako nzi utazi. Nawe rero najya nkubwire ngo ako ngako uzi ntazi, nawe ujye ukambwira, nawe ukashyire muri comment uvuga uti hari ntibavuga kuriya bavuga kuriya, ntibakora kuriya bakora kuriya. None ubwo bwenge bwawe ubuzane, ubumenyi bwawe ubuzane, nanjye nzana ubwanjye, noneho tubashe kugera ku rwego dushaka kugeraho, kugira ngo tubashe kunezeza wa muntu w'imbere turimo kwiga, tubashe kumwenyura, kugira ngo
muri kino gihe kitoroshye abantu aho bari basigaye bashyira iryinyo ku rindi tugapfuka iminwa kubera covid-19. ibyo byose nubwo tubikora ari ingamba dufite gukora kugira ngo twirinde kino cyorezo, ariko tunabikore tunezerewe umutima, dufite guseka, dufite kumwenyura muri twebwe. Rero mbabwira nicyo nagira ngo mbabwire, nagira ngo mbabwire icyo kintu cyambayeho ko aribwo namenye ko ntarinzi gutandukanya umuntu n'umuntu, ariko ubu ngubu narabimenya, ariko kubera aribwo ndi kubyiga. Nuzajya wumva mbivugiye mu mazuru cyangwa kumva sinabivuze cyangwa ukumva bivuze nabi, icyo bishaka kukwerekana iki? No kuvuga ngo kwiyubaka ntibihita biza gahoro gahoro. Ku mugani w'Abayivorians nibo bavuga ngo moro biza buhoro buhoro. Rero mureke twige tugenda buhoro, ariko tugenda neza, twunguka ubwenge, kandi twese tugendane kugira ngo twunguke ubumenyi dushaka kunguka. You guys, I want to say that I love you so much, kandi mwibuke kujya mukanda kuri subscribe kugira ngo ishuri rikomeze no kwaguka, kandi tubashe no kwiga turi benshi. Nkuko nari maze kubivuga, I love you so much, kandi reka mvuge ngo Uwiteka Imana itwishimire twese. Muzagire weekend nziza. Bye.